kwe guca imanza z'abagomba ko badakizwa cyane ahubwo tuba abantu bafasha abagomba ko badakizwa cyane kugira ngo nabo bakizwe cyane no baba abantu bakomeye mu gakiza. Sashimwe bene data turabasuhuje mwese bakurikiye ijambo ry'Imana hano mu rusengero kandi n'abaza gukurikira nyuma kuri Kwizera Yesu TV n'ahandi turabasaba imigisha yo ku Mana kandi Imana iduhanire byiza muri uyu mwanya tugere kumva ijambo ry'Imana nasabe umukozi w'Imana atambuke aze asome hanyuma tubone gutanga ubusobanuro. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi turarisoma mu Baroma igice cya 15 umurongo wa mbere tugeze ku murongo wa gatatu. Umutwe w'amagambo haranditse ngo Yesu niwe cyitegererezo cyacu cyo kutinezeza. Twebwe abakomeye dukwiriye kwihanganira intege nke z'abadakomeye ntitwinezeze. Umuntu wese muri twe anezeze mugenzi we kugira ngo amubere inyunganizi amukomeze kuko Kristo nawe atinejeje nkuko byanditswe ngo ibitutsi bagututse byangezeho. Twakira ijambo ry'Imana. Amen. Urakoze cyane bantu bimigisha ku gusoma ijambo ry'Imana. Aya magambo y'uyu munsi ni amagambo akomeye kandi afite ubusobanuro bukomeye cyane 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 agenewe mu by'ukuri agenewe abantu basenga kuko tubonye harimo ibyiciro bibiri bavuze harimo abakomeye hakabamo n'abadakomeye. Ubwo ni abakomeye mu bintu by'Imana cyangwa se abakomeye mu gakiza n'abandi bakirijwe ariko badakomeye mu gakiza. Ijambo ry'Imana rero ry'uyu munsi ijambo dusaba cyane cyane risaba abumva ko bakomeye mu gakiza abumva ko bakomeye mu bintu by'Imana aba abumva ko hari aho bageze mu kuba bafite ubumenyi ni mbese na experience mu bintu by'Imana aba bantu hari icyo Imana irimo kubasaba uyu munsi. Pawulo amaze kwitegereza yasanze ko itorero ry'Abaroma ariko nivuga Abaroma we wiyumve uyu munsi Pawulo yasanze harimo abantu bamaze gukura mu gakiza ariko batangiye gusa nk'abagira akantu ko kumva hari kubyo bashyikiriye babishyikirije ko biboneye ibyabo ko hari ahantu bigereye mu gakiza ko mbese bashobora kwiberaho gutyo bakazigira mu ijuru kubera ko bari bamaze kugera ahantu bashimishije. Ariko Pawulo yitegereje asanga ko bidahagije ko umuntu yaba akijijwe cyane yenda noneho ngo yumve ko bihagije ase nk'aho yirengagiza abandi bakirwana no kugira ngo nabo bagire intambwe bageraho yisumbuye. Pawulo aravuga ati mwebwe abumva ko mukuze mu gakiza murasabwa ko mutagomba kumva ko mugomba kwinezeza mwumve ko bihagije gusa kuba mukijijwe kandi mukaba mufite ahantu mugeze ahubwo ko mukwiye kwibuka n'abandi bakirwana no kugira ngo nabo batere agatambwe no kugira ngo bisumbure mu gakiza mbese bisumbure mu bumenyi no gukizwa kurushaho. Pawulo yihanagiza abantu bamaze kumva ko bakuze mu gakiza ko bakwiye kwibuka ko hari n'abandi bakirwana no kugira ngo nabo bagire ijuru bagire ibyo bageraho byisumbuye mu gakiza k'Imana. Aya magambo dusomye uyu munsi ni amagambo mu by'ukuri agenewe wowe wumva ko hari aho ugeze mu gukizwa ndetse ukumva ko hari intambwe ishimishije wagezeho. Pawulo aravuga ati nawe yishyizemo
ati twebwe abakomeye dukwiriye kwihanganira intege nke z'abadakomeye ntitwinezeze kwihanganira intege nke z'abadakomeye z'abadakijijwe z'abadakomeye ariko twebwe abakomeye rero nawe yishyizemo avuga yuko dukwiye kumenya ko hari abandi bafite intege nkeya bakirimo kandi bakeneye nabo kuzamuka mu gukizwa kwabo nabo bakagera ku rugero rwiza rushimishije aya magambo ni amagambo ari umukristo ari we wese kuko hari abakomeye hari abumva ko bakomeye mu gakiza hari n'abandi bumva bakirwana cyane n'ibintu byinshi ariko nabo bashaka kuzamuka nabo ngo babe abakomeye mu by'ukuri twese twagiye kuba turi abantu bakomeye mu gakiza ubwo rero inshingano cyane y'iri jambo ni ugusaba abantu bumva ko bakomeye kwibuka ko hari abandi bari mu kurwana intambara zo hasi nabo bakeneye kuzamuka bakagera ahantu hashimishije kandi Imana ubwayo si kenshi ibigenza nk'uko ngiye kubivuga si kenshi ubwayo iza ngo ifashe abantu muri urwo rugamba gutyo akenshi ikoresha abantu bandi ikoresha abakozi bayo ikoresha abandi bakijijwe bakomeye mu gakiza kugira ngo bakomeze abandi badakomeye cyane ni inshingano za buri wese kumenya aho ageze abakomeye mukeneye gukomezwa abakomeye mukeneye gukomeza abadakomeye abadakomeye bakeneye gukomezwa bityo rero mu itorero ry'Imana buri wese afite inshingano zo kumenya umwanya we cyane cyane ariko ijambo ry'uyu munsi rikaba rigenewe abantu bumva ko bakomeye kugira ngo bafashe abandi twe kuba selfish twe kuba abantu bidwanaho gusa tumenye ko Imana ikeneye ko buri wese agira contribution agira uruhare atanga kugira ngo afashe abandi twe kuba abantu bacira imanza abadakijijwe cyane bavuga abadakijijwe cyane muri ubwo buryo niko dukunda gukoresha twe guca imanza z'abakumva ko badakizwa cyane ahubwo tuba abantu bafasha abakumva ko badakizwa cyane kugira ngo nabo bakizwe cyane no baba abantu bakomeye mu gakiza uwumva ko akomeye uwumva ko agerageza uwumva ko afite ahantu ageze akwiye kwibuka ko ijambo ry'Imana rimusaba ko amanuka akajya gufasha agafasha abandi bakirwana n'intambara zo hasi kugira ngo n'abazamuke nabo bakubere mu gakiza ubwo ni itegeko rero kuko iyo Pawulo abivuga gutya abayivuga nk'itegeko kubera ko ngo twebwe abakomeye dukwiriye urumva ni itegeko rwose twebwe abakomeye dukwiriye kwihanganira intege nke z'abadakomeye kwihangana nuba ngo amaze kwitegereza Abaroma yasanze arimo abantu bakomeye batakibasha kwihanganira intege nke z'abadakomeye mbese akabati aba bantu bameze gutya kuki badakizwa abantu kuko abantu babaye bate badakizwa cyane ngo bameneke noneho kugira ngo begere ngo babafashe ahubwo bakumva batakwihagana ahubwo no kukomeza gusengana nabo kabati gusengana n'abantu twe turumva bitunaniye rwose abantu badakizwa ngo bagurumane none bakumva ahubwo abakomeye bakumva bakwitaza ahadakomeye twebwe tumaze kumva dufite aho tugeze dufite impano z'umwuka ziragurumana ariko hari abandi dusengana tubona bacumbagira mbese abantu bakomeye bumva bageze ahantu batabasha kwihangana noneho ngo bihanganire gusengana n'abadakijijwe cyane kugira aho wumva utakibasha kwihanganira gusengana n'abadakijijwe cyane abadakijijwe cyane mbese abadakomeye cyane mu gakiza ariko Imana iri kutwereka yuko n'abadakomeye cyane nabo ibitayeho neza kuko Imana itavuze uti mwebwe mukomeye mukomeze mwisengeresha mwebwe mubeze neza bariya n'ubundi nta kigenda ntabwo ntagize ntabwo bashaka gukizwa ngo bameneke none mwebwe mukomeye mukomeze mwisengere bariya mubareke nta kazi kabo ntabwo ariko Imana ishaka ahubwo Imana ishaka ko ba bandi bakomeye
bashyigikira bafasha babandi batarakomera cyane bakabafasha bakabakomeza no bakabazamura kugeza igihe n'abadakomeye bagera ku cyiciro cyo gukomera niki Imana ishaka tureke kuba selfish tureke kwikunda ahangaha biravuga ngo mutwe ngo ntitwinezeze twebwe abakomeye dukwiriye kwihanganira intege nke z'abadakomeye badakomeye rero bafite intege nkeya bakirimo Paul akavuga ko abakomeye bakwiye kwihanganira intege nke z'abadakomeye ntibinezeze abakomeye bubwo abakomeye ntibinezeze ntibishimire gusa ko bo bakomeye ntibihugireho gusa ngo bumve ko bageze iyo bajya ntibumve ko ibyabo byakemutse gusa ahubwo bibuke no kuzamura abandi bakiri hasi babazamure babageze ku kigero cyiza niko Imana ibishaka Imana ntabwo ishaka ko tujugunya ahubwo ishaka ko tuzana Imana ntabwo ishaka ko duha akato abadakomeye ahubwo ishaka ko tubafata akaboko tukabazana amen Imana ishaka ko abakomeye bazirikana abadakomeye kugira ngo babafashe naho bakomeye niko Imana ishaka Imana yacu ntabwo ari Imana yiyizayo ahubwo ni Imana izana kandi ikoresheje urukundo ikazana n'abadakomeye kugira ngo nabo bakomere ngo umuntu wese muri twe anezeze mugenzi we kugira ngo amubere inyunganizi amukomeze ni ijambo ryiza cyane ngo umuntu wese muri twe urumva ko niyo Paul yarishyiragamo kandi ahandi Paul avuga ko Paul yavuze ngo mu banyamwuka ni uwa mbere niko Paul yavuze ubwo niba Paul avuga ati umuntu wese muri twe rero abakomeye ubwo anezeze mugenzi we nuvuga ngo we kwihugiraho gusa ngo kuko ukomeye mu by'Imana kuko ukomeye mu gakiza ngo wihugireho gusa ahubwo umuntu wese muri twe anezeze mugenzi we nuvuga ngo ukore ibintu bishoboka byose bituma mugenzi wawe anezerwa dukwiye kuba abantu banduza umunezero mu bo dusengana dukwiye kuba abantu banduza umunezero mu bagifite intege nkeya dukwiye kuba abantu banduza umunezero w'agakiza abo twita ko badakomeye dufashe abakiri hasi kugira ngo bazamuke nabo bitwa abakomeye umuntu wese muri twe anezeze mugenzi we kugira ngo amubere inyunganizi kunganirana nuvuga ngo hadatwaje ko bari kuvuga ngo intege nkeya z'abadakomeye zikeneye inyunganizi abadakomeye mu gakiza bakomeye inyunganizi z'abakomeye abakomeye bakwiye kuba inyunganizi ku badakomeye mu itorero ry'Imana bikwiye kubakwa gutyo harimo abantu bakomeye mu gakiza bakwiye kunganira abadakomeye mu gakiza rero nshaka reka mfate dimasiyo zindi yana hari amatorero akomeye hari amatorero avuga ko akomeye mu gakiza akwiye kuba inyunganizi z'amatorero bavuga ko adakomeye ariko ni byiza abantu muba uko mufite aho mugeze mukwiye kuba inyunganizi ku bandi bakiri hasi dukwiye kuba abantu bafashanya mu bintu by'Imana imbaraga zacu twebwe bumva ko bafite imbaraga nyinshi mu gakiza zikwiye kugira umumaro ku bandi batazifite kugira ngo nabo tubazamure nabo bagire ahantu hashimishije niko Imana ishaka ntabwo Imana ishaka ko duha akato abo tubona ko bafite intege nkeya ntabwo Imana ishaka ko twirirwa ahubwo tunegura abadakijijwe cyane ntabwo Imana ishaka ko twirirwa mbese aho kugira ngo dushyigikire abantu bari mu ntege nkeya mu by'ukuri aho gusanga abakristo bamwe baca imanza bariya ntabwo bakizwa uriya ntabwo akizwa cyane rwose ndetse hari n'abumva batanga gusuhuza oya uriya ntabwo akizwa cyane ntukajyemo mbese bagasa nk'abaha akato ahubwo abantu batakizwa cyane cyangwa se amatorero avuga ko akizwa cyane ugasanga ashaka guha akato amatorero yana babona ko badakizwa cyane oya niba abaporoso bariya nta niba abaporoso babandi babanyamubiri mbese ariko Yesu ageze muri Paul yavuze ati abafite imbaraga mu gakiza
mubinyunganizi kuri baba ndi bakirwana n'intambara zo hasi mubafashe mubafashe bazamuke nabo aba mwita badakizwa cyane mubafashe mubinyunganizi ijambo ry'Imana ry'uyu munsi ni ijambo risaba kuba inyunganizi niba twumva ko turi abanyembaraga mu gakiza ni ijambo risaba kuba inyunganizi kubadafite imbaraga zihagije ku banyantege nkeya ngo tube inyunganizi kuri abo bantu tubabe hafi tubagire inama tubasengere tubakomeze tubafashe tubafashe mu rugamba barimo maze dufashe abantu bakirwana n'intambara yenda zo hasi twavuyemo twemwe kera cyane cyane ko twazinyuzemo ngo natwe dufashe abo bantu bakirwana n'izo ntambara tubazamure nabo bazamuke mu gakiza ngo tube inyunganizi. Paul arageza ayo magambo twavuze uyu munsi avuga ngo umuntu wese muri twe anezeze mugenzi we kugira ngo amubere inyunganizi amukomeze. Umuntu ukirwana mbese umuntu uri kurwana intambara zenda kumutsinda cyangwa se zimubangamiye cyane zimugeze ahantu habi tumwegere tumubere inyunganizi tumukomeze dukomera sha komera rwose komera ntucike intege oya wisubira inyuma oya komeza kukomera goye ariko gukomeza ngo tubakomeze tubakomeze tubabe hafi mbese navuga iki tubafashe urugamba barimo tubunganire aho batabasha gutsinda tubafashe gutsinda tubafashe intambara barimo tubunganire mbese kunganira umuntu ni ukumufasha aho abona atarimo kubibasha ushobora gufatira umuntu ibihe ukamusengera akavuga uti uyu muntu ndabona atari gusenga kandi afite intambara zimeze gutya ntunamubwire ugiye gufata umunsi wose musengere cyangwa ufata iminsi itatu musengere uriya muntu iwe nta nabishoboye yenda ariko ngiye gusenga ngiye gufata umwanya musengere tube inyunganizi aho hagira inama umuntu ntibikunde musengere kuba inyunganizi harimo uburyo bwinshi niba umuntu yenda ubona ko mu by'ukuri afite ikibazo iki n'iki yenda gisaba amafaranga ku buryo ubona ati atabonye amafaranga ntigiye ayobwa n'umucyaha ushatse wanayamuha ukagira ngo atagwa muri icyo cyaha si byo uyu afite ntabwo uti uyu muntu atabona amafaranga agana gutse kubera ikibazo nk'iki ngiki afite hari igihe yagwa mu cyaha ashakisha uburyo yawe ukavuga uti ukayamuha ntumubwire impamvu yamuha ukayamuha akagikemura rwose niwe ubaye inyunganizi ariko twakunganira abantu ntibage mu byaha tukabafasha ntibage mu byaha twahabonye ukaba uti uyu muntu ariko niba uyu muntu afite ikibazo kimeze gutya nintamufasha muri ubu buryo bugasa nk'aho mbese umufashe urugamba ugasa nk'aho mbese intambara arimo usa nk'uyibona ugasa nk'aho nawe uyirwara ukavuga uti reka mwunganire aha ngaha atagwa mu cyaha yenda iki n'iki ukaba uramutabaye twunganire bene data niba tuba ko turi abanyembaraga mu gakiza dufashe abantu tubunganire kugira ngo nabo tubakomeze babe abantu bakomeye mu gakiza tujye gusenga Imana. Reka subire muri aya magambo mwumve uburemere bwayo. Twebwe abakomeye dukwiriye kwihanganira intege nke z'abadakomeye ntitwinezeze. Umuntu wese muri twe anezeze mugenzi we kugira ngo amubere inyunganizi amukomeze. Umuntu wese hatavuyemo n'umwe abere inyunganizi mugenzi we. Ndajya ngo uyu munsi ukore lisiti y'abantu ubona wabera inyunganizi abo musenga navuga uti kanaka nduba namwunganira hari aho badafite intege nkeya ngiye kumwunganira ndo mugire urukundo mufashe abantu kuba inyunganizi y'umuntu ntabwo inyunganizi y'umuntu utazi ikibazo cye avuga uti kanaka afite ikibazo ndi kukibona reka mwunganire muri ubu buryo yenda atagwa muri uyu mutego atagwa muri iki cyaha cyangwa se reka mwunganire akomere mu gakiza azamuke mu gakiza n'abagira imbaraga zihagije reka mwunganire mu murimo w'Imana ndabona aha ngaha hakeneye uburyo dushaka uburyo twunganira bagenzi bacu niba twumva ko dukomeye twunganira abandi bagenzi bacu bakiri mu ntege nkeya twe kubaha akato ahubwo tubiyegereze tubafashe urugamba tubazane nk'uko Imana idashaka kubajugunya Imana ntabwo ishaka kubajugunya ahubwo Imana ishaka kubigiza hino no kubazamura mu gaciro cyangwa se mu buryo bwo gukizwa ariko inyuze muri twebwe tube inyunganizi kuri bagenzi bacu tujye gusenga Imana. Utekereze abo musengana utekereze abo muturanye
utekereze mu muryango wawe utekereze mu nshuti zawe ukore liste y'abantu ubona basenga ariko bafite ingorane zo kutakizwa ngo bamaze noneho ufate ingamba zo kugira abo wunganira kugira ngo be kugwa mu byaha cyangwa se kugira ngo none bazamuke mu gukizwa tujye gusenga Imana abyemera gutyo mwahaguruka abazarukurikira ku ijambo ry'Imana kwizera Yesu TV n'ahandi buri wese atekereze uburyo yakunganira umuntu nibura umwe mu bumusengana cyangwa se n'ahandi kugira ngo mbese n'abazamuke mu gakiza atera intambwe yindi nabo abumva ukomeye we gukomera wenyine ngo twe kwikunda twe kwinezeza ahubwo dufashe n'abandi bazamuke kugira ngo twese tube abantu bakomeye mu bwami bw'Imana. Mwami Yesu turagushimye kubw'ijambo ryawe. Ijambo ryawe rije twereka yuko hari abakomeye mu gakiza hari n'abandi bakiri mu ntege nkeya. Ariko abakomeye basabwe kubinyunganizi ku bakiri mu ntege nkeya. Sinzi icyiciro cya buri wese ari ikihe, ariko ndasabye mwami kugira ngo abumva ko bafite ukuntu bakomeye babinyunganizi ku bandi bakiri mu ntege nkeya. Kugira ngo abe mu ntege nkeya uyu munsi nabo bazamuke nabo baba abantu bakomeye mu gakiza k'Imana kugira ngo twese tugende turi hamwe dukomeye mu byo twemeye. Urakoze mwami wacu Yesu kubikoze ubashoboze bose ndabasabiye kandi ubahe imigisha mu izina rya Yesu. Amen. Amen.